ayo umuntu mbigenze n'ose nimba ari birakabonye ntuza urumva yajya akora buri munsi ngibiraka birakabyintuza by'iminsi biri mu cyumweru naho gose ntasigaye umunsi umwe eh ariko ubwo we nokuba ngo asigajemo umunsi umwe oya birumvikana wenda asigaje umunsi umwe nyine kuntuza kukira ka afite nge reka mbembitse telefone nyishyire mu mufuka ntago wihuta se basi nguwe wigendeye dusigane tuvugana ibyo by'umuvandimwe n'akazi ntago dukina ntituzanakina ntago nshaka kunyunga na soso ahubwo bagakina niko kagiye kajya katangira kubesha mu bijya burya warambe ntago nakubesha kumenyera je sinakubwiye ko utazongera kumenyera ubu nahita nkukubita nk'inguma 25 habe n'igiteri cy'icumi shobora kuguha uri kumva kandi wanzamuraho n'umutwe muremure nkahita nkumena uri kumva neza nge ntago nkiri mugenzi wawe byumenya ko nakurenze nanagutambutse ariko muri aha ngaha ibyo kureba mama sawe wawe ni ibiki kamera ratasoso kamera mute meza bitese meze neza ni ibiki korera mama wawe ra kiramusuzugura wose ntago umusuzugura mute ni byose bazika nyiragashinga ihembe eh usko nubyumva se katajya nihishira uzi ibintu akorera mamuyu ibiki se mukorera uzaze bibarize mama ntabwo nubahango hari numushyitsi nyumvira nk'ukuntu ntutse barakuze se mama mufite ko ije buri naje muri mu museka mwa mufite ishyaka habaye iki waguha ngo ubane n'uyu ngo ibintu byabyarenze umuntu umva byafashe indi ntera rwose ibintu nge sinzi igire marayika rega barakuze nge ntago ndi marayika musanzwe none ariko se ni amakuru professor eh ko ni meza tu buri cyose najyaga mbasanga aha muri mu mwishimye museka akuno no bibantu ngiye kuba mu mucyurano muzanga muri mu murakina kantu muri ngo dukina ngo umunsi umwe uzaza usanga umwe ari hejuru y'amabati hejuru y'amabati rwose nese muri mu murapfi kuko ibintu bimaze okay none ngewe ngiye kubunga mumbwire muri mu murapfi kuyangiza ngo mbaza akabazo nurangiza mu reka nkubaza akabazo kamwe mbabarira umbwire ubundi soso wahembwa amafaranga angahe San Francisco nakubwiye warayambwiye none se katagikora yaretse akazi aye umuntu mbigenze none se nimba ari birakabonye ntuza urumva yajya akora buri munsi ngibiraka birakabyintuza by'iminsi biri mu cyumweru naho gose ntihasigaye umunsi umwe wonyine umunsi umwe usigaye yasigaje kujyayo rimwe ahubwo se ejo mu gitondo nyine nange kumubwira ko shift yahindutse urumva n'icyo cyakenzanye nyine yakaba yazakoresho urumva none nyine yahindutse azakora mu kindi kimwe gitaha ari kiri kimwe azakora mu munsi akazi kare kararangiye yashobora no kubona na kandi nyine azakabona ariko aho yakoraga akazi bakarangiye ndi kuko zakarangiye ahaza ahakora ntazasenyuka gashobora gukomeza cyangwa se kagarara birashoboka kuko aho kugira ngo akazi gagarara yashobora guhagarara ugakora ndinda kawe uhagara ariko kazi nkaga kagara se habaye yego ntago kagara ariko rwa hoteli yakira abakiri ya service itanga n'abantu bavuye mu bihugu byo hanze niho baruhukira ndabyumva ariko ubwo we nokuba ngo asigajemo umunsi umwe oya birumvikana wenda asigaje umunsi umwe nyine kuntuza kukira ka afite ako se we arya nta makuru ugira dura road hoteli igira na dura road tv sinzi urayizi se ndayizi urayizi kwa santana na kansa bitayi rumva nge reka mbembitse telefone nyishyire mu mufuka nese wakandi subscribe kuri Dorado TV ndayikanda mu mwanya ndajya kugura amamega ntago wihuta se basi nguwe wigendeye dusigane tuvugana ibyo by'umuvandimwe n'akazi aya nyine rata sosokera nje kukubwira nyine urumva bari kuzakora ejo sibyo ariko nyine bavuze ko nyine hari impamvu zatumye nyine bashifting umunsi urumva abakiriya bagiye kubatembereza ahantu kugira barebe n'ibyiza by'u Rwanda bagere nko muri parike Kagera no muri Nyungwe mbega barashaka kureba ibyiza by'u Rwanda urabona u Rwanda rw'imisozi igihumbi ni sawa sibyo ubwo urumva rero mu kimwe gitaha kino kimwe ntuzakora urumva uzongera gukora mu kindi gitaha nta kibazo urakoze urumva ni kintu nanjye kumubwira ariko nyine mwanze ko mbunga reka nkubwire cyangwa mwarimo urimo mwikinira ntago dukina ntituzanakina ntago nshaka kunyunga na soso ahubwo bagakina niko kagiye kajya katangira nimba ari agakino ko ukomeze mu kintu ushaka mukire n'umugozi mukine na rembere ne sura cyayibuka ndabyibuka byose mukine ubu tugiye kumva mukore siporo nyinshi cyane ahubwo urabona ko utangiye nyine
no kugenda wenda kungana nanje kuje kuri size unanuka kwa mukine nyine kugira ibiro bigabanuka cyabyo ibiro n'umuntu nje byagabanutse ariko aya mabati Mary yajyaga rwose arira rwose none uyu munsi arishima tugiye kuyakiniraho cha sawa nyine reka ngende nanje rata soso karam zakomeza ukore rata hahaye n'intuza ko bashobora no kugwana akazi ka nko ntuza nyine urumva ukagusinyisha kontra nk'imyaka 10 Niko soso wambeshye giki nkubeshya mu bijyanye n'iki wambeshye nguhembwa kangahe nkubeshya mu bijyanye n'iki wambeshye nguhembwa kangahe nkubeshya wambeshye nguhembwa nkubeshya mu bijyanye n'iki burya warambe ntago nakubeshya wambeshye arambeshye soso sinakubwiye ko utazongera kumenyera sinakubwiye ko utazongera kumenyera jewe sinakubwiye ko utazongera kumenyera ubu nahita ngukubita nk'inguma 15 ubundi rukorwa ukarusanga rwitanze hari akumabaye kubera iti hari kubundi umenyera wo soni kubera icyo umenyera iyo nkumenyera uhura uratinyuka ariko uziko buryo urinjije ni wowe bari kukubwira ko wagiye kusinyisha kotara y'imyaka 10 nawe ukajya ufunga umutwe muremure nimba ngufunga ndamase ng'imyaka 10 barakubwira ngo hasigaye umunsi umwe warenza ng'imyaka 10 umva reka agateganyo agataganyo umva reka nkubwire nakwiye ngo njye ntukamenyera uri kumva uzi kwihuta wihuta wagiye ubanza ukitonda ariko no mu byo ukora eh mu byo nkora wagiye ubanza ugasanga unyitinjije njye mu byo wowe urinjije wowe urinjije hano ubwenge ugiye none warangiza okay noneho niba ari byo ngibyo ngamereza 200 nakore noneho ibindi 200 manyone nibwo nzamenya ko niyo kontrazo zase umva reka nkubwire ikintu kimwe uri kumva habe n'igiteri cy'icumi shobora kuguha uri kumva kandi wanzamuraho n'umutwe muremure hahita nkumena uri kumva neza nge ntago nkiri mugenzi wawe byumenya ko nakurenze nanagutambutse uri kumva neza warantambutse naragutambutse umva nkubwire umbwire iki navuga ngo ngiye ngiye kugenda mve muri uru rugomba sige kubera agabyereka nkubwire agasundwe kawe narakubwiye ngo reka ngo hakaze akazi wemera kugakora wanga kugakora aho kugira ngo wowe nongere naragukoresha uzajya ujyana mu ipangu by'abakire uri kumva wirirwa usaba baguha ko koza ibyombo baga ko kurirwa ufura imyenda ibyo birakureba ariko nge soso nta kazi nzongera no kuguha kandi n'amafaranga wakoreye icumi rimwe kuguha icumi rimwe rirazira icumi rimwe iri kure guha jibura se waza yagumanya saka nakondora byo muri gacira niyo bwakirwa ngo bwaki ugiye ngo ndwaye bwaki urayirwaje nge ntabwo nge ntabwaki ndwaye urikumva ahubwo wowe asoni wowe nta amafaranga yanyuza nabe n'igiceri cy'icu naragukore injamba kandi nzamura umutwe muremure nzagukatizo zakati iki uzakati iki nzarikati nzagukandi ngoto ariko wabivugisha mama sangu uri murarerembura nutanyitonde wabyumvise neza nutanyitonde ikirimi kibi yatazarikata wumvise nta stone kandi nundi munsi muzanira icyuma se ntuzongere kunyura muzanira icyuma uri kumva muzanira icyuma nge ntago ndi mugenzi wawe wabyumva umva nakubwiye ngo reka nze ntize mama karindi aho kugira ngo nduve mu wowe uragenda nari navuze ngo njyewe ndaruvamo ariko noneho by the way uretse gato okay so hello our fans nje nitwa professor naye nitwa Raki so wowe rero kureba iyi video kandi subscribe niba utari wayikora uyu mwaka turasabwa subscribe 100,000 niba utarayikora dufashe ukore subscribe niba kandi warayikoze kora share n'abandi bayikore akamara rero kugukanda subscribe mama dufashije by'umwihariko kuko mama dufashije nyine mukadutera inkunga mu buryo kugira ngo twuzuze ibisabwa ariko namwe mama mufitemo inyungu you can't subscribe uhita iyo twaproduce video ubona notification bivuze ngo ureba filimi yacu mu bambere so ubwo rero abatari bayikora mudufashe muyikore nkuko nyine Lucky abivuze abayikoze nabo bashyaringa abandi basangiza bya bihangano byacu abandi muyikore muri benshi kugira ngo ibikorwa byacu bikomeze kujya mbere abifuza kudufasha mu bundi buryo mwakoresha mobile money ibaruye kuri mu Rwanda Shyaka Daniel kuri iyi nimero abifuza kudufasha bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwakoresha Western Union cyangwa se MoneyGram kuri iyi nimero amazina mwakoresha ni mu Rwanda Shyaka Daniel address Kigali Rwanda by'umwihariko rero abakunda professor kabisa nanjye mumba ku mutima ariko n'abatankunda bose mbabasengera kugira ngo muhinduke mu nkundi so ubwo rero tukaba tubasezeye
kandi twizere yuko muzakomeza kudufasha nk'abavandimwe kandi mubikwiye ku mutima atari kuvuga ngo nuko twabibasabye ahubwo bibave ku mutima tuba tubibutsa gusa tuba tunabizeye mama none no mutoni yaguhabutse yahabutse afite ubwabwa imana atitira mutoni ni iki kijya mu kimuhabura rake none no yahabutse nge nabyibone yanabimbwiye mutoni nzi nibyari mutoni yahabutse bikomeye ahubwo ntago nabyemera rake sikubwo yambiye ngo ninze ngo nkwinginge ngo umwohereze ngabari wugenda ave mu rugo tikukarabona none uri umuvunira umuhe rake ubwo ni ikindi cyabite ntago ari nge wabite mutoni ampabuka nge we mutoni Ya habuze zikuna inginze ngo ninje nkwinginge. Ubwo habaye. Ugira abari uva muri urugo agende. Habaye ikisugo. Ngo sinzi ngo wakamejeje ngo umeze nabi. Wavuze ngo ari ushaka kwirukana. Ngo ndi ugasigara muhangana. Rero yavuze ataho kugira asigare muhangana. Yavuze ati wamuvunira umuheto. None ngo arashaka kugenda rero. Ndashaka kuba ari uwo. Wo bari wo ubisaba se? Ni yambwiye nyine ngo nze ngo nkwinginge da. Ntabwo niyo wabisaba sinabiguha. Jewe ndirukana soso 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 umva aracaho agende mu cyumweru azamara ndashaka gusigarana mutoni nge nawe turi wababiri hano muri uru rugo akamaze kuko nawe ugifite umujinya nkwaka nenzi ko wacururutse ariko rake utende uvuga ngo ndacyafite umujinya uzi kujya ngo umwana wabyatinyuka guhagarisha kugiye ngo gende ujye mu biryo ngujya gukuramo umunyu ngo ujonjoremo ngo namavuta ngo bikuremo buriya reka nkubwiye buriya wakubwiye ngo ugende muri biriya birayi twatetse watetse wowe ubwawe ugende ukuremo amavuta cyangwa se ukuremo umunyu wabikuramo ndo bya ntago bishoboka ma ntago byashoboka asanga naho ari umujinya yimuteraga inde mutoni ari umujinya yimuteraga mutoni ubona ibintu byose akora ari umujinya cyangwa abikorera ubushake agashyiramo ninose nakarusha Maze nge numva no ari we wakohereza kuba nabishaka. No. Ntago shobora kohereza mutoni. Nge ndashaka kohereza soso akagenda. Nge na mutoni tugasigarana. Umva reka nkubwize ukuri. Mutoni nada subiza ubwenge kugihe. Nge nzaheba. Nubwo ubona ndi umukecuru ariko ndashaka gushyira mutoni ku murongo. Kandi zawujyaho. Yarambonye agira ngo ndakana kagenzike ariko ntago ndi umwana mugenzi we ndumva bitoroshye imbere yampereye ndarambiwe ibaze noneho soso ni ugomba kugenda mutona akagoma hano ase mpamvu mutano uzamushobora koko aha umva raki mundekere unamumparire ntuzabureho ntuzaburi hano uzabibonesha n'amaso yawe ubu mutana azajya ku murongo ace bugufi mutana azajya ku murongo ace bugufi biriya byose yigira birangire kuri nzagenda namubwira ngo upfukama hano hasi ya si mutane wapfukama mutana pfukama none ko ya papi umbwiye ko yahogopye ari magusaba kugenda kwagenda papi ashaka kugenda namubwiye agenda atabivuze reka azabikora baba we ye azabikora reka sosa agenda ceho insigarane na mutoni ubundi mpangane nawe mutona ngeza ha Na kundi nyine. Ahubwo siko nabanye na byabireye twatetse babiriye turarariri. Umva nkubwire. Raki. None se ko arabana na byayo gira ngo nabagenzane. Iki ibyo ikibo zirakirigata. Nyine bagomba kubirya. None se ugira ngo erega raki bura banabuze nibyo mvuga rwose babyanandenze. Majya wihangana nyine nta kundi. Uri ubona ibintu bakora batabikora kugira ngo bazabone nirukase ku musozi. Usiye bashaka nyine. Umutima w'umubyeyi uhora wihangana. Sibyo? Ukihanganira umwana uko ameze kose. Ariko arundi yabaherutse yarasaza abana ntunze mu rurugo. Ya wihangana nta kundi gusa nyine ubwo afashe umwanzuro nta kundi nge ntago nakuvuguruza ushaka wari we wohereza na ufashe naho ibyo kwisabira ngo arashaka kugenda ngo nimba ari we nohereza nta ntege ko nohereza gendo hereza uwo nahisemo shaka nge we ndashaka guhangana na mutoni hano turi babiri hano muri urugo nkamusigarana nta kundi manga wagenda nyine uje kuruhuka ndabona ndaruhukira hehe se ko mu mutumba biba umva ubu biba bishagata nakundi